Bitwaye se? Gusa niba radiyo ivuga buriya. Mbabarira, wari kumbwira ngo nza kujya kungura agacupa nkabyanga. Iratwara. Reka nanjye mba nkumbuye ko dusohokana. Waretse se ndabigeza. Nyine urashaka ukuntu wirwaza. Urangeza mu rugo. Ndakugeza. Mbega malariya kwe ntijyana we, uzi ko malariya ijyana mu mavi. Telefone mpamagara usibe ni ibiki? Wanze nkakoza neza. Telefone ku bitaro, telefone mituweli we. Ushaka amazi? Urashaka iki se? Uyu mugabo rero nawe yarancanze. Icyo kurya. Urashaka iki? Nkuzane brochette. Imineke. Imineke urayibasha? Ujya kugira umugore ni byiza we. Ubimenye se ko aricyo kibazo? Nkubwira wanga kunywa. Ibintu by'ibirara by'ibishomeri bitagira abagore by'ibigoryi ngo bizarongora bimaze kumera ihembe. Nicare. Icara mu mazi. Nicare mu mazi. Kura. Ubuzima bwanjye bwose. Nanyuze umuntu w'umugabo wari warongoka mwoza pe. Kuri ni ibiki? Abagabo ni amashyano kubera ubusambo. Wowe urafata radiyo ukayisiga ivu. Bitwaye se? Gusa niba radiyo ivuga buriya. Mbabarira, wari kumbwira ngo nza kujya kungura agacupa nkabyanga. Iratwara. Reka nanjye mba nkumbuye ko dusohokana. Waretse se niko reka nkubwire. Ahubwo ndabigeza. Nyine urashaka ukuntu wirwaza. Urangeza mu rugo. Ndakugeza. Ndirwaza nde? None se Nyine nk'umuntu urwaye malariya. Ubwo nawe nta mitwe uzi. Ndago. Ubuse mu ndwara. Tugomba kujijisha Mutoni. Mugabo we. Mutoni batatwumva. Niko kwirwaza malariya si ariko tifoyide. Nyine nk'umuntu warembye. Ujye wiremba turebe. Bose baremba baseka. Mutoni we. Yewe urantangaje. Ariko njye ugomba kureka umenye ko tuba twiyiba. Ugomba gukoresha uburyo bwose. Warwara mu Mutoni nda. ntagire ikintu amenya. Warwara mu nda. Urwaye mu nda wajya kwituma kandi si byo. Ugomba kurwara ukaryama ukaremba ugatengurwa cyane. Kuko ngiye kwituma nagaruka ameze neza. Tengurwa se turebe kandi ukuntu ubigenza. ntaryituma. Bikore turebe. Urabigenza ute? Gutya. Ariko ntabishobora. Gerageza. Malariya ntabishobora. Gerageza. Ariko iyo ikigereke kwituma ntabwo nabishobora. Ntabwo wabishobora. Ariko umuntu arwaye tifoyide kereka unkubise nk'umusekuzo hano namwe ingumi hano kugira ngo nibuze. Bitewe se turebe. Oya oya sha. Oya nawe njye ibigire ngukubite noneho. Ubuti kuri hano urebe ukuntu umera. None ko ari wowe ugomba kujya kujijisha umugore wawe ngiye ko nta kibazo mfite. Malariya kuko ndeba izuba riva. None se mu zuba malariya iterwa n'umuburiko. Agize ngo se iterwa n'imbeho. Ariko burya byose ntabyawe. Iterwa n'umubu. Abatindi ni barwara malariya sinigeze ndwara njye mu buzima nubwo byagenda. Oya. Ariko se wari wabona ferabeti irwara? None se ko ubundi ari ukwirwaza uraba warwaye? Ibi byateye ntabwo byafata. Tugende. Tugende tujye kumujijisha. Tugende ufashe. Ugira amagambo make. Ufashe. Ugira amagambo make arakabije. Kandi urabugeze ku mugore wawe. Uvuye hano. Radiyo usize ivuga. Ugira amagambo make. Umere nk'iriya radiyo yawe. Urumva najya kuvuga byinshi mu rugo rw'abana. Igire mbese serious. Ariko nyine mu gihe tutarahagera genda umfashe nanjye ngende rya firimbi. Ariko si ukuntu urankunda we. Erega nawe urusha ariko nyitaho uze kuntugaburira. Turagere tubari. Reka ngufate. Ese nyirangiranye. Mbega malariya kwe ntijyana we. Uziko malariya ijyana mu mavi. Wowe gufasha. Naboneka. Mutoni ko ntamubona hafi. Ubwo ari mu nzu. Ngo azamfashe koko. Muhamagare. Ya Mutoni we! Muhamagare. Mutoni! Muhamagare. Muhamagare. Mutoni yaboneka ntabara. Ndebera wa mugabo we. Yarembye. Dore musanze hariya. Yicaye hariya. Ari gutengurirwa ku nzira. Terura hariya hepfo nyaboneka tumugeze mu nzu. Terura hariya amaguru sibe mibi. Nuko mubonye asanga nta musiga ku nzira. Bakuroze se bana. Reka ugenda hose n'ubundi bazakuvuga. Ayo. Mana. Umugabo koko mana nzamenya azagwa hehe. Ubu nzajya nkucunga umwana ko. Munjyamishirize neza kuri mutima. Yaba ari malariya gusara? Yewe sinzi naho ahubwo yari yaratinze. Yaboneka amuzanira ikintu cyo kumufubika ameze ko ari gutengurwa. Kiravuba. Reba ukuntu wamufubika cyane. Si kumunatikira cyane mana yanjye. Ariko wamufubika wagira. No kumujyana kwa muganga. Malariya y'ubu isigaye yica. Hakose malariya y'umugabo. None se yatengurwa gutya nta malariya arwaye? Wasanga abana muroze wa mubyeyi we nta wamenye. Se bamurogeye ahantu musanze ku nzira niho bamurogeye. Ryamye nabi nyabwo. Niba ari ahandi avuye. Yafashe umwiyegamize. Kugira cyangwa gake. Nyamuneka. Munyorosere neza. Niko chérie. Uvuye he? Ashyushye kubi. Murasa havuye. None se uwo munkuriye hehe? Ngiye dore musanze hariya ku nzira. Yararyamye yaricaye nsanze yicaye ari gutengwa ari gutegurya. Avuga se uriya hasi Kanyombya nzi. Ngo mpagera ndebe mbona niwe. Yewe. Umva ndateruye sinjye mbonye ngera aha ngaha. Uyu mugabo yaherukaga kurwara kera. Usize indwara ndamenya ari izihe. Nyabona ahubwo gira. Urumva babara hehe? Nzanira amazi. Ushaka amazi? Ushaka iki se? Uyu mugabo rero nawe yarancanze. Icyo kurya. Urashaka iki? Nkuzane brochette. Imineke. Imineke urayibasha? Oya. Urashaka iki se kandi mana? Nkuzanire iki? Nyiramature we. Nkuzanire nde? Nyiramature ninde? Uburiri. Nkuzanire uburiri ujye kuryama se? Urashaka iki? Nkuzanire iki cyo kurya basi? Capati. Ninyiza nurayirya. Nta kibazo. Reka ngende nyizane basi, sibyo? Uryama neza reka ngende. Yewe narinje. Isaha notse ko numva utonekara. Uranyica mu irugu. Ngaho reka nguhese. Ngaho byuka. Uranyisha mu irugu. Yesu we. Tuzanzanira mugabo. Ubu nzajya ncunga umugabo nk'ucunga umwana w'uruhinja koko. Ni ikibazo nyine. Nguhese basi. Icyapate. Icyapate. Ariko se niyo baguterereje. Iranyishe. Ngakira. Ndabigira nteko. Naruka. Use mpamagare aba babandi b'ikigo nderabuzima umuriro kumugeza kwa muganga. Cyangwa se tukabanza ugashaka babandi b'abajyanama b'ubuzima ukareba ukuntu nyine babanza bagupima umuriro tukareba uko ungana. Amazi ndashyushye. Ariko rero njyewe ndabona niriraho nanjye kuri ka capati. Twirya ibyo biryo ndongera rye. Ashobora kuba afite n'ikindi kibazo arwaranye nacyo. Wirya cyabade ndakureba. Reka ndikumva ashyushye cyane reka mutegure. Reka rero gukora nabikoze. Urumva sinari kubona umuntu nzi ngo musige ku nzira. Kandi burya ni umugabo ni n'umugabo mwiza. Aho umugabo rero inama nkugiriye ni ukumujyana kwa muganga. Ndabona aricyo cyakorwa. Ngaho mwirirwe. Ariko se ahubwo yari yambaye ikote si hari iryo mbona icyo baryibye aryamye. Ikoti. Ikoti rero. Ikoti. Baribye si mumbwire. Ahubwo urumva. Ikote rero nubona yorohewe. Nukuri pe uzamwohereza aza gutwara ikoti. Nzamwohereza. Nuze yaravuye iwawe. Urumva nyine ikoti kubera yuko nabonaga kimushyuhiye urumva nyine nahise ndimukuramo nuko mpita ndijyana mu rugo nyine kugira ngo mbone uko mufata cyane kiremereye. Urumva nyine ikoti urumva ikoti ikote nyine ni ukuri rwose ni ukuri ikote nyine nzaguhamagara basi cyane uhereza umwana ze ariko ikoti nyine arisize mu rugo reka nsigare ndwana nawe ubwo rero nyine niyo yoroherwa uzamwohereza azatwara ikote rye kuko reka mandangize nzohereza umwana ko ubunataye oya ntabwo ari umwana uzohereza ariko umva ntacyo nge nziyizira urumva uzamwohereza azatwara ikote ntacyo ibyo tuzavuga reka mbanze nanamuvure ndebe ko ibiro byava mu nzu ariko yorohewe rwose uzahita umwohereza mubyeyi we reka kandi ni ukuri urwaza ubukira reka ndebe ko mwihangane afite umuriro mwinshi reka nzane amazi ndebe ko yakoga ngaho ita ku murwayi wawe kanza nta burwayi ngaho murakoze mwihangane mwihangane ikote n'uburiri no gusasa gukaraba umuriro ushobora kugutesha ukavuga menshi kandi umuriro ni mubi wanakwica reka ndebe ko nagira amazi nyiramaturege nyiramaturiwe ikote n'uburiri baribye si kuryama reka nzane amazi umuriro urateshaguza amazi ariko narumiwe ko uzi ko uyu mugore ari injiji neza neza tumujijisha byemere ariko injiji z'abagore ziragwira uraregarega yashyigashize yatereye yashyize ku bibero yatwikiriye ngo ararwaye si iki tuvuye kwinywera byeri twaryoheje none ngo ararwaye nasigare ajijishwa nyine namubwiye ko tuzamusangira niba agira ngo ndamubeshya nyine ni uku nguku tuzatubigenza Mana yanjye ni ibiki koko no mu rugo kabisa uyu muriro urashizwe n'ikikoko Mana se ndamenya yabaye abantu bagezajya bamucunga nk'ucunga umwana ubu ntabuze aho avuye wenda banamurungiye kamuzane mushyire mu mazi yoga wenda uriya muriro umeze nk'itanura wagabanuka niko se sheri urumva umeze ute se urashyushye ntangiye kumva meze neza ariko ndashaka amazi akonje ushaka amazi akonje yo kunywa tubanze tunoge basi nta kibazo sibyo n'iki kintu nacyo cyagushyuhira mwana ibintu koko ubukene buhari iki ubuse ndamenya nta mituweli kandi buri munsi bahoraga batereza kariya kenda Reka rwose uratuturikana ahantu hose uriya kugira umugore ni byiza we ubimenye se ko aricyo kibazo nkubwira wanga kunywa ibintu by'ibirara by'ibishomeri bitagira abagore by'ibigoryi ngo bizarongora bimaze kumera ihembe bagaca yabaga namenyaga icyo urwaye gusa birakarihishwa imisoro ariko nawe witukare ntukarwara wenderanya oya biriya bigoryi binezezeme umugore ni uwa mbere we biratuma ndira we ego urukundo we. Byananshanganishije. Vanamo ipantaro se. Yewe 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 yewe. Ayiwe. Ngiye korerwa n'ubu ariko bisubiye inyuma. Ugiye koroherwa? Ngoba wicaye mbanza nkukuremeka. Vanamo we amaguru. Ibirenge we. Ibirenge we. Fata ikirenge. Tugende. Tugende. Ihangane, ihangane nta kundi. Ihangane. Wa mugabo wambaye kubona ndi njyenyine n'abana ntazi abo bagiye ugahaguruka. Ayo. Ayiwe, mwana yanjye we. Haguruka. Ihangane, haguruka, ihangane. Ayiwe. Tugende hano. Urubavu we. Pole, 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 pole. Ihangane, ihangane, ihangane. Ihangane, ihangane dore batse turenda kugeraho. Ayiwe, amagara we. Oya ihangane, ihangane rega. Ifunga gitenge. Kanifate. Aho tugende dore ngaha amazi. Nanafunze hano nta muntu uri bwinjire mu. Ngaho sicara dore amazi ngaya. Nicare. Icara mu mazi. Nicare mu mazi. Kura. Reka nzane isabune. Anwe mu mazi we. Anwe mu mazi we. Ariko wibuka abaturage batatu. Wa mugore we. Ayiwe. Ni umurozi we. Ai. Funga umunwa ariko. Bana we, amazi akonje we. Ayiwe. Abana ariko hatagira umwana uzaba. Mana rero kabura umuheto w'imbuga kabisa. Ayiwe. Mana rigize uruhinja we. Umugore araje ari bamara we. Ntabwo zamuha ku mushahara. Ayiwe. Zamuha ku mushahara wawe. Ayiwe. Amazi amazi. Kanze nkusheshe. Isabune yanjye mu maso we. Itonde woze neza mana. Iyi ndwara irasa. Kabura umuheto we. Kabura umuheto. Reka telefone mpamagare usibe ni ibiki. Woze nkakoza neza. Telefone ku bitaro, telefone mituweli we. Reka nkoze neza. Yewe yewe. Mituweli we. Haguruka, haguruka. Tifoyide rakati we. Niyo urwaye se haguruka se. Haguruka. Reka mpamagare ba bantu baze bakuntwaze. Sibi ni. Ntuhamagare abapolisi we. Yewe yewe. Ati ndwaye urakaburi ni muzima. Ubuzima bwanjye bwose. Nanyuze umuntu w'umugabo wari warongoka mwoza pe. Kuri ni ibiki? Abagabo ni amashyano kubera ubusambanyi. Nyiramature urankoreye. Nyiramature. Ariko ntacyo uri umugore mwiza ntacyo.